Iyi ngiyi ni robot twakoze, ikore nyine dushobora kuyikoresha mu bintu byinshi bitandukanye. Ushobora kugiye kuyikoresha ukayohereza ahantu ikagufatira amafoto, ikagufatira video, ikabikuzanira nyine. Time to show up. Iyi ngiyi yakemura ibintu byinshi. Ushobora kuyituma nyine ikagenda ikajya kuzana amashusho, atari ngombwa ngo wigireyo, cyangwa ushaka nko kuneka umuntu, hari nk'amakuru ushaka ko nyine gufata, ikagenda ikayakuzanira. Urumva noneho urayisetinga nyine, ukayibwira nk'urugendo iri bugukorere, niba iri bugende mu gihe cy'isaha imwe igakata ikongera ikagenda paka, ukayisetinga ngo nugera aha ngaha uze kumanura ufate amafoto yo hasi nyine, ibintu nk'ibyo ni byinshi. Bisetingira hehe? Ukoresha telefone cyangwa imashini, noneho ugakoresha iyi ngiyi ukabanza ukabikonekita nyine, ukoresha wifi ugakonekita, cyangwa ugakoresha uno mugozi ukabikonekitinga kuri mashini. Ibintu biyigize, ifite controller iyi ngiyi niyi controller, niyi controller, noneho ikagira power supply ahantu nyine dukura umuriro kugira ngo izabashe gufunctioninga, tukagira kamera hari imbere, tukaba dufite kamera, ikaba ifite na moteri eshatu, iya mbere yo ku ipine rya hano, iyindi yo ku ipine rya hano, n'iy'aha ngaha kuri kamera. Nyine ubundi iyo ushatse kugira kuyikonekita cyangwa se kuyiprogaraminga, ubanza ukinjizamo USB yawe. Icyo gihe haba hari ahantu wateguye yuko uza kuyigira. Iyo porogaramu bayita Robo Pro. Iyo Robo Pro noneho yo, iyo ugiye muri Robo Pro, hari ibintu nyine utondeka ku murongo bitewe n'uburyo ushaka ko iza gukoramo. Ahangaha niho tugira dukorera ibintu byacu byose. Ahangaha bitewe n'uko twebwe twari twamaze gukora task, ariko wenda ahangaha twayishyizemo yongera ivamo, turayisubizamo. Kuyisubizamo ni uko tuza hano tukagira flash, kuri flash tukagira start program button on interface nyine, kuko tugeze hano hambere yagiye ihita itangira ku kanya ukiyigira, ariko ahangaha nyine nituyemerera ko itangira nibwo iri buhite itangira, tugahita noneho dukanda OK. Iyo tugize OK, ahangaha urareba ko irangiye, bivuze ngo ahangaha yamaze kuza. Urareba bitewe n'uko robot zacu twazize amazina, iyi twayise Angel tuyitiriye uriya, iyi ngiyi tuyita Didier nyine. Noneho urareba ko hahise hazamo ya porogaramu ya robot Didier, ya robot Didier. Noneho ino porogaramu yo uburyo bikoze ku buryo nimba iri kugenda, tugitangira nyine duza moteri ya mbere n'iya kabiri, iya mbere n'iya kabiri zirikaragira rimwe mu gihe kingana n'amasegonda 5 zijya imbere. Noneho amasegonda 5 narangira, iya mbere nanone n'iya kabiri zose zirahita zihagararira rimwe mu gihe kingana n'isegonda gusa. Noneho nyuma y'iryo segonda, moteri ya mbere niyo iza kuba yonyine yemerewe kwikaraga mu gihe cy'isegonda. Ubwo irikaraga bihita bituma irindi pine rikata. Nirikata ubwo noneho moteri ya kabiri nayo irahita yaka, noneho bikomezanye bisubire inyuma mu gihe kingana n'amasegonda 4. Bikigera inyuma nanone ya moteri ya mbere irazima n'iya kabiri izima, urumva mu gihe cy'amasegonda 3. Noneho hake moteri ya gatatu. Moteri ya gatatu ni iyi ngiyi ishobora gutuma ino kamera yacu kuri ino roboti igenda. Noneho ino moteri yo niyikaraga anti-clockwise biraza gutuma moteri yacu izamuka, noneho kamera nayo izamura umutwe nyine, ihite yatsa itara ry'iburyo, kuko twashyizeho udutara tubiri. Ubwo ngo twashatse ko twebwe twayanyuranyije kugira ngo itara rimwe rijye ryaka, irindi ryaka ari uko kamera izamutse, irindi ryaka ari uko kamera imanutse. Noneho ibi ngibi nirangiza ireguka. Niyeguka mu gihe kingana n'amasegonda 2, haraba hari kwakaga agatara k'iburyo. Noneho iyi ngiyi ya gatatu nanone, ino moteri ya gatatu irongera yikarage. Noneho irikaraga, noneho imanura kamera isa nk'ishaka kugaragaza yuko aho yari irimo irajya yahageze. Noneho kano gatara ka kabiri noneho ko kake kagaragaza yuko imanuye kamera nyine. itakiri gufata ibintu by'imbere. Aho ngaho amasegonda 2 narangira kakiri kwaka kano gatara, irahita ihagarara. Niko twabikoze, ariko nyine dushatse twabikora no mu bundi buryo, ku buryo iyi task dushyizemo yajya ihora yisubiranyamo, cyangwa se ikisubiramo nka gatatu ikongera igatangira. Ni uko nguko bikoze, kereka wenda ni Ufite nka telefone uba uri kubibonaho nyine. Wenda mu buryo bwa telefoni nabwo n'indi porogaramu yo dukoresha bayita TXT. Bayita TXT iyo dukoresha, TXT Android. Noneho yo uburyo ikora yo, iraza igafata ya, ufata ya application yawe ufite muri telefoni, ukayatsa, noneho ukayihuza n'ino nuza nino microcontroller yacu dufite hano. Noneho iyo ihita ikwereka buri kimwe cyose kiri ino microcontroller iri gucontrollinga, uhereye kuri kamera. Bivuze ngo ubwo amashusho uba uri kuyabona neza muri telefoni yawe ukoresheje iyo telefone, ariko bisaba nyine internet. Noneho ubwo ngubwo ukaba wayikontorora, ikajya imbere, ikajya inyuma, buri kimwe cyose twakora twayiporogaramu hano dushobora kukiyikoresha. Noneho turimo turayikora mu ntuza, turimo turayikoresha telefoni, noneho bidasabye ko duporogaramu. Ninkanda hano handitse "start program", ndaba nyemereye noneho ko igenda bya bindi twaporogarammyemo bitangire. Urareba iragiye, mu masegonda 5 irahagarara, rya segonda 1 ikate mu isegonda 1 ikoresheje ipine rya mbere. Noneho nigerayo isubire inyuma amasegonda 3. Amasegonda 3 nagera irahita yatsa rya tara ry'iburyo, kamera yeguke, irindi tara naryo ryake, kamera noneho imanuka igaragaza yuko task irangiye. Ni uko nguko biri gukora. Urugero tuvuge niba ari nijoro, kariya gatara nyine karayifasha ikareba neza ibintu iri gufata. Yego, nicyo kaba kamaze nyine kugira ngo ibone neza kamera. No kuyisetinga igakora ingendo nyinshi nyine. Nyine bitewe n'uko ari robot, ntabwo yo inanirwa. Bivuze ngo nyine dushobora, n'urugero, dushobora nko kuyifata tugashyiramo ubundi buryo ku buryo ishobora gukora umunsi wose cyangwa se amasaha yose yisubiramo, nta kindi kintu bisabye. Cyangwa se tugashyiramo yuko bya bindi twashyizemo mbere bizajya byisubiramo buri uko task ya mbere irangiye, cyangwa se nyuma ya task ya mbere igakora task ya kabiri. Nimba ari ikintu yatujyaniraga ahantu yakihageza wenda, cyangwa se icyo yari igiye kureba, bitewe n'uko ifite kamera dushobora kubona ibintu byacu, twoherereza amakuru, twamara kukibona tugahita tuyibwira ati noneho nigaruke ijye kureba n'ahandi. Iyo n'indi task itandukanye n'iya mbere. Nuko twebwe nyine ikoze. Nyine wenda ntabwo twese twari turi kuri level imwe, ariko hari igihe usanga twagiye hari abantu nyine uza afite notion y'ikintu ho, atari ukuza wenda ari vide. Nkanjye rugero, nari narakoze na televiziyo ho mbere y'uko tuza muri zino camp. Nakoze televiziyo, nari narakoze izindi projet zigiye zitandukanye nyine nazo, ariko ziri elegitoronike. Wenda ni robot, usibye ko nagize amahirwe yo kuza hano nkabona uburyo rikora, ariko nari nararigerageje ryo ryanga kugenda, mpura n'ikibazo cyo kwanga kugenda, ariko ryo ryari rikoze mu buryo bw'umuntu nyine, ryanga kugenda birambabaza nyine, ndabyihorera. Ariko nyine kubw'amahirwe mbona nzemo hano, mbaye nominated n'ikigo nyine, bituma tuza nyine natwe kwiga nyine, gukomerezaho amasomo y'abandi nyine barimo bariga. Noneho ibyo ngibyo icyo byadufashije nanone, nk'umuntu utari ubiziho na rimwe, ndakeka nyine buri gihe tuba dutandukanye n'uko twaje mu gitondo tumeze. Nimba uno munsi wenda naje Didier ntazi kumuporogaramu, uno munsi nzi kumuporogaramu, namuporogaramu nkamushyiramo ikindi kintu gishyashya. Kandi si ngombwa ngo Didier wenyine, nyine aka karobot kacu konyine, n'indi iryo ari ryo ryose narishyiramo task naryo rikongera rigakora. Nyine ni ibintu byinshi twagiye twigiramo. Ni uko. Wowe kuba waraje muri iyi camp wumva byarakunguye iki mu bijyanye n'ubumenyi? Ni byinshi cyane nyine. Icya mbere, kuba naraje muri ino camp byatumye nyine mbona akamaro ko gucukumbura nyine, ko gukunda gukubaganya ibintu, kuko kugira ngo ukore iriya robot bigusaba nyine kuba uri umuntu ukunda gucukumbura nyine, kuko hari igihe bwa mbere ubikora bikanga, ukavuga usi uwabireka nkakomeza izindi step. Ariko kuza muri ino camp bituma nyine uhita uvuga ati niba byanze reka nongere ndebe indi step, noneho bikunda. Nyine nanone bituma ufunguka mu mutwe, kuko uba uri concentré ku kintu kimwe, ukavuga ati ngiye gukora iki kintu, ukagishyiraho umutima wawe wose nyine, ntucike intege. Wabwira amazina n'umwaka wajyamo? Njye banyita Umuhire Angele. Niga IPRS Kigali muri level 4 telecommunication. Nyine njyewe nitwa Bahizi Didier, nanjye turigana twiga level 4 telecommunication muri IPRC Kigali. Time to show up.